Yesu nashimwe inshuti za gusengarwa abadukurikiye bari mu gihugu cyacu tubanze kubasuhuza kandi tunavuga ngo amahoro ya Kristo ku bantu bakunda Imana ndetse n'abadukurikiye bari ku migabane itandukanye y'isi y'abadiaspora mwese turabashuje mu izina rya Yesu turashuza inshuti zose za gusengarwa ndetse n'umuntu wese utubonye ari ubwa mbere turavuze ngo nawe tuguhaye ikaze kuri gusengarwa muri kano kanya mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Ejo twavuze ku munsi ariko uyu munsi turavuga ku gihe. Umunsi nyine ni umunsi umwe ugenda ukarangira. Uyu munsi turashaka kuvuga imbaraga z'igihe. Imbaraga z'igihe. Buri gihe kigira imbaraga. Kandi kigira igihe imbaraga zo mu gihe. Sinzi ko urafasha tuzifatanye kuzishakisha ariko buri gihe igihe kigira igihe cyacyo kandi imbaraga z'igihe nizo shaka kuvuga uyu munsi ariko ejo turi kumwe na ntamba bazi twavuze ku munsi rero ndagira ngo dusenge tuganire ku ijambo ry'Imana turifashisha ijambo ry'Imana ku mateka ya by'umugabo twese tuzi twese dukunda kandi tuzi Dawidi. Reka dusenge Imana. Mana mu izina rya Yesu Kristo uri Imana ubasha, uri Imana ikomeye, uri Imana ifite imbaraga, uri Imana ifite ubutware, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana yo gutambirwa. Tugushimiye umugambi wawe mwiza, tugushimiye uburyo ubana natwe, tugushimiye uburyo ugenda utwimana, twemere Kristo muri kano kanya k'ijambo ryawe, muri aya masengesho unyemere Kristo umuntu wese udukurikiye ahabwe umugisha kandi ahemburwe n'iri jambo rigeho rimuvana rigiraho rimushyitsa. Urakoze Kristo kubikoze mu izina rya Kristo wa Nazareti. Amen. Turasoma ijambo ry'Imana muri Zaburi ya 86 ku murongo wa 6 n'uwa 7. Kadusome. Haranditse ngo Uwiteka tegera ugutwi gusenga kwanjye, cyariza ugutwi ijwi ryanjye kwinginga kwanjye ku munsi w'amakuba yanjye no kuw'ibyago byanjye. Nzakwambaza kuko uzansubiza. Uwiteka tegera ugutwi. Uwiteka tegera ugutwi gusenga kwanjye, cyariza ugutwi ijwi ryo kwinginga kwanjye ku munsi w'amakuba yanjye no kuw'ibyago byanjye. Nzakwambaza kuko uzansubiza. Uyu ni ugusenga kwa Dawidi. Nusoma iyi Zaburi ya 86 gusenga kwa Dawidi yavuze amagambo menshi. Ku murongo wa 17 yanavuze ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakirebe bamware, kuko wowe Uwiteka untabaye ukamara umubabaro. Ikabirarangiye. Nuko yashoje avuga. Yashoza avuga ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakirebe bamware. Ako Dawidi yarazi gusenga mwa bantu mwe. Buna hari umuntu usenga agasenga isengesho ukumva riragiye. Dawidi yarazi gusenga. Imbaraga z'igihe zatumye Dawidi amenya gusenga. Ndashaka kuvuga ku mbaraga z'igihe. Igihe buriya kigira imbaraga. Kandi imbaraga z'igihe ziba mu byiciro bibiri. Ndagira ngo nkwibutse ko igihe urimo gishobora kuba ari igihe cyiza. Urimo imbaraga z'igihe cyiza. Ukaba urimo imbaraga z'igihe cyiza ariho uyu munsi. Turabanza tuvuge ku mbaraga z'igihe kibi. Imbaraga z'igihe kibi.
ejo tuzavuga ku mbaraga z'igihe cyiza, ariko umunsi munyemere tuvuge ku mbaraga z'igihe kibi. Imana ishimwe. Ejo tuzavuga ku mbaraga z'igihe cyiza, ariko umunsi turavuga ku mbaraga z'igihe kibi. Hari ijambo twashimye rivuga ngo buri kintu n'igihe cyacyo. N'Imana yaremaga ikaruhuka ikarema ikintu ngo kibeho kikabaho. Umunsi karema. Uyu munsi turavuga ku mbaraga z'igihe kibi, imbaraga z'ibihe, imbaraga ziva mu gihe, igihe. Hari igihe umuntu aba mu gihe umuryango ukamwanga, igihe kikagushikira umuryango ukakwanga ukakuvaho. Icyo ni igihe. Ukaba mu gihe umuryango kwanga ukanakwangiza. Ukakwanga bakanakwibagirwa, bakanibagirwa kubaho. Uburi mu gihe kibi, uba utuye mu gihe kibi, niho uba wicaye. Noneho hari igihe ushobora kwibwira ko uri mu gihe kibi, ukibwira ko ari uko udashoboye, cyangwa ari uko utazi gukora, cyangwa ari uko utazi ubwenge. Uri mu gihe kibi, utuye mu gihe kibi, nicyo gihe wagezemo. Hari igihe umuntu mu gihe cyo kwanga, abantu bakamwanga, umuryango ukamwanga, abavandimwe bakakwanga, inshuti zikakwanga, karitsiye zikakwanga. Icyo ni igihe Imana ikurinda igihe kibi. Kandi nimba ukirimo Imana igushoboze kukibamo, kuko abantu benshi bapfira mu gihe kibi. Umuntu abantu bangirikira mu gihe kibi. Turi ku ijambo imbaraga z'igihe kibi. Dawidi niho yarari asengera isengesho aba ngo ku munsi w'amakuba yanjye no ku ibyago byanjye nzakwambaza kuko uzansubiza. Yaratuye mu gihe yarari mu gihe kibi, atemerwaga, nta wamwitagaho, nta wari umwitayeho, yarari mu gihe kibi. Yarari mwibere mu gihe kibi. Tuzarema n'igihe kibi ukiva mute. Imana igufashe. Imbaraga z'igihe kibi. Uzi umubyeyi wageze mu gihe kibi. Uzi ko umudamu ashaka umugabo mugasezerana gukunze wambara neza, uteye neza nta kibazo ufite, usokoza neza ukajyanisha kabona araberwa, waba uri umukobwa watambuka avuga ati rwose uyu nguyu aza mama w'abana banjye, sheri wawe ahatambuka hose akanyenda kurata. Igihe kibi cyaza akajya avuga ngo ndabona utarumbiriye, ugeze mu gihe kibi, imbaraga z'igihe kibi zikwinjiyemo. Icyo gihe urimo ni igihe kibi. Umugabo akakwanga da, igihe kikaza umugabo akakwanga, akibagirwa cya gihe mwabanyemo ari sheri na shushu, mutambuka ku mazi, mugenda ku mazi, mwifotoza, muhinduranya uko bwije n'uko bukeye, mwoherezanya udufoto, akabyibagirwa. Yageze mu gihe yaguhaza. Kandi hari igihe buri isegonda mwajyaga kuryama, mwaryama agahita avuga oh sheri shushu mami igihe kikaza, imbaraga z'igihe kibi kikaza, akajya kubwira ngo njye ndamuntu nananuka. Imbaraga z'igihe kibi. Birashoboka ko uri mu gihe kibi. Nkwibutse ko tuzajya no mu gihe cyiza. Igihe kibi kiba kibitsemo n'igihe cyiza. Umuntu wese uri mu gihe kibi, ndamumenyesha ko igihe kibi kibitse mu icyiza. Sinzi ntabwo uko byumva. Igihe kibi kibitsemo icyiza. Imana igihe kibi, Imana yakizigamyemo icyiza.
Imana ishimwe. Icyo gihe utuyemo, icyo gihe ubayemo, Kristo Imana Data yakizigamemo igihe cyiza. Urugero twese tuzi. Yesu yabaye mu gihe cyiza, arahitinga cyane, none uyu munsi aracyahitinga, ariko hari igihe abayemo, hari igihe abayemo cyiza. Yavuze ngo barobe bakaroba, bakikora amabuye agera ku musozi akahindura imigati bakarya, igihe cyiza. Agira mu bukwe divayi yashize, Imana bari mu gihe cyiza, abantu kandi mu gihe cyiza abantu baragufana. Agira mu bukwe, ubukwe divayi yashize, hindura ababwira ati icyo bategeka mu gikoni, bavoma amazi buzuza, buzuza ibibindi, arayasengera ahinduka divayi iryoha kurusha izo barangije. Yageze mu gihe Yesu, yageze mu gihe kibi arabambwa, igihe cy'umubabaro. Inshuti zose n'abantu bose bamuzi bamuvaho. Iyo ugeze mu gihe kibi abantu barakwanga. Igihe kibi kiragatsindwa n'Imana, igihe kibi abantu bakuvaho. Iyo ugeze mu gihe kibi ntabwo umenyeka. Yesu baramwanze, baramwanze bigera aho babaza ngo tubabambire nde, tubabambire nde. Hari abajura, hari abakoze amafuti, baravuga ngo ni mutubambire uwo wita umwami. Igihe kibi iyo umuntu akirimo, abantu bibagirwa ko yabaye mu gihe cyiza kandi yabaye n'uwo mumaro. Iyo uri mu gihe kibiza, Imana ishimwe, uzi umugabo wageze mu gihe kibi, igihe kibi kiragatsindwa n'Imana, ukigeramo umugore akakwibagirwa. Ninde wageze mu gihe kibi? Yobu. Yobu yageze mu gihe kibi, agera mu gihe umuntu aramubwira ngo tuka Imana wipfire. Yari atuye mu gihe kibi. Muri ayo mezi, muri iyo minsi Yobu yari ari mu gihe kibi. Niho yari ari. Umudamu aramureba abona ko nta gaciro agifite. Igihe yari afite inka, afite amasho, afite ifaranga, aguwe neza, yari sheri shushu, yari ameze neza. Yobu abashyitsi barazaga bakamugana kuko yari ari mu gihe cyiza, ariko ageze mu gihe kibi. Imbaraga z'igihe ziragatsindwa n'Imana barokora. Imbaraga z'igihe ziragatsindwa n'Imana. Ageze mu gihe kibi, umudamu aramubwira ngo tuka Imana, agira gute wipfire. Mwibutse ko igihe ntabwo kije uyu munsi, igihe n'abatubanjirize cyababayeho. Ubwo uraza kwibaza ngo ariko indi mu gihe kibi nzagitsinda gute, tuzahagera. Imbaraga z'igihe ziragatsindwa, igihe kibi kiragatsindwa, kivumwe n'Uwiteka. Kandi igihe kibi nubwo tukivuma, igihe kibi cyaje Imana yishyizeho kugira ngo kitwigishe. Kitabayeho ntabwo umuntu yagira ubwenge. Igihe kikwigisha gukora, igihe kibi kikwigisha gukora, igihe kibi kikwigisha kumenya abantu. Uri mu gihe kibi nibwo umenya inshuti n'abavandimwe. Uri mu gihe kibi nibwo umenya abakunzi. Uri mu gihe cyiza ntubamenya, bose biyita abakunzi. Ariko uri mu gihe kibi, imbaraga z'igihe cyize, umenya uwawe. Papa, ihanganira igihe utuyemo. Hari igihe umwuka w'Imana ajyamo ahishurirwa, akamishurirwa rikaza, nkumva ngomba kurisangiza. Hashimwe Yesu wemeye yuko gusenga rwa ibaho, tukavuga izina ry'Imana. Turi mu mbaraga z'igihe kibi. Papa, birashoboka ko utuye mu gihe kibi. Igihe Yobu yakigezemo, akigezemo bamuvaho inshuti ze, abo basa. Ugera mu gihe kibi, igihe iyo gituyemo, imbaraga z'igihe zituma abantu bakuvaho. Imbaraga z'igihe kibi zituma abantu bakwibagirwa. Iyo igihe kibi kije, umuntu akava mu kazi, abantu bakuvaho, barakwibagirwa. Imbaraga z'igihe ziragatsindwa, igihe kibi ntawe ukihamagarira. Ariko mu bintu byose ubaho, ugomba guteganya yuko igihe, imbaraga z'igihe zishobora kugushyikira.
nta wuzizanira. Ariko ndajya nkwibutse ko ushobora gushiduka imbaraga z'igihe kibi zakugezeho. Iyo igihe kibi cyaje barakuvuga igihe kibi, imbaraga z'igihe kibi. Imbaraga z'igihe kibi ziraza, ziraza. Wari umuntu ukomeye cyane mu itorero, wari umuntu ukaze, igihe kikaza kikagukandagira, abantu bakakwibagirwa. Wahembaga 800 ukamanuka ukajya ku mafaranga 50,000. Imbaraga z'igihe kibi. Utaba ufite imbaraga z'umutima ziguhesha kudepansa icyo gihe, ubwo aho ngaho. Dufite abantu benshi, dufite abakozi Imana benshi, dufite abantu benshi bahuye n'igihe. Ariko kumuka Imana avuganye nawe, izo icyo gihe kiburimo Imana izagisimbuza icyiza. Imbaraga z'igihe kibi ntizigukange. Yubu ntabwo zigeze zimukanga. Igihe kibi ntabwo cyakanze Yubu. Yubu yabaye mu gihe kibi komeye. Dawidi yabaye mu gihe kibi aragira inama za se, ntibyamukanze kugeza igihe ha. Haleluya. Kugeza igihe amateka ahindutse. Igihe kibi kibitsemo igihe cyiza. Igihe kibi kibitsemo igihe cyiza. Hatabaye w'igihe kibi, igihe cyiza ntikizabaho. Igihe kibi kiguhesha kumenya ko n'igihe cyiza kizaza. Ibyago rero, umuntu muto mu gakiza, umwana mugakiza, igihe kibiye kize, cyangwa se umwana mu bitekerezo. Kuko ibyo turi kuganira birareba umuntu wari we wese, nibireba umukristo, bireba umukristo, bireba n'utari umukristo, uwari we wese igihe kiramushyikira. Iri jambo turiho rireba umukristo n'utari umukristo, umuntu wese waremwe n'Imana, iri jambo rirakureba. Imbaraga z'igihe ziragufata. Umva icyutsindisha imbaraga z'igihe kibi, ni ukugira imbaraga z'umutima zo kwihangana, ukadepansa, ukavuga ngo iki gihe ndimo nzakivamo, ugakora cyane. Aro, imbaraga z'igihe kibi. Uzi, dufite abana bahuye n'igihe kibi, batabwize mu ruhara amateka we mu gihugu cyacu, mu gihugu cyacu murayazi. Umwana agakura nta babyeyi azi, nta papa nta mama. Icyo ni igihe yabayemo akagikuriramo imbaraga z'igihe, abantu bakamwanga. Wakomanga niba gukingurire imbaraga z'igihe. Hashimwe Imana ko igikoresha ubuyobozi, imbaraga z'igihe zijya ziza, ugatereranwa abantu bose guterana. Turuka kwakira umwana wanzwe yangwa na nyina aramwanga. Aba mu nzu y'Imana baramwanga, yari mu mbaraga z'iki z'igihe. Ahantu hose baramwanga, n'akazi ko mu rugo akoze bakamwanga. Umuntu wese umubonye agashaka kumusambanya, yari ari mu gihe kibi. Imbaraga z'igihe kibi zari zamwigiriye, ariko arimo aragenda asatira imbaraga z'igihe cyiza. Niyo mama afite amakuru y'ubukwe, imbaraga z'igihe kiza ziri kuza. Hirya y'icyo gihe urimo, hari ikindi gihe Imana ibitse kizavanamo igihe utuyemo. Hirya y'icyo gihe urimo cy'umubabaro, hirya y'icyo gihe urimo cy'agahinda, hirya y'icyo gihe urimo cy'ubupfubyi, hirya y'icyo gihe urimo cy'ubukode. Uzi igihe cy'ubukode kiragatsindwa n'Uwiteka. Uzi igihe cy'ubukode Imana izakikurinde. Uzi igihe cy'ubushomeri, umuntu ari mu gihe cy'ubushomeri. Nabyeze mbabwira ijambo Barokore, nongere mbisubiremo. Hari abantu bose nabo kwitundirwa, ariko hari abantu isa yerezi bagutungura. Umunyamasengesho yagutungura, umuntu wize yagutungura, abantu bagutungura, umuntu ufite imbaraga z'amafaranga yagutungura. Igihe hirya y'icyo gihe umazemo cy'ubushomeri, kubera ko utuye mu gihe cy'ubushomeri, niho wicaye, niho uryama, uriyorosha ubushomeri, ukabwiyorosha, ukabukanza, ukarya mwituyu.
ntambabazi navuga ngo ni mituyu y'ibishyimbo ngo hari na mituyu y'inyama witeka we ngo ukatungwa n'ubwo buzima uyu munsi ntabwo witaho reka ejo bundi Imana ikwinjize mu gihe cy'akazi ibyo tuzabivuga uyu munsi utuye mu gihe nta muntu wo kuguhamagara nta kuguhamagara nta kukuvugisha kuko uri mu gihe utagomba guhamagarwa nta n'ubwo wagomba gutumira mu nama kuko ntiwanatwerera utuye mu gihe cy'ubushomeri uri mu gihe utagomba kumenyekana ariko we hashimwe Yesu kwageza n'igihe cy'umunezero mwibutse ko iki gihe urimo imbaraga z'igihe ntabwo ari iz'uyu munsi mbisubiremo n'iz'igihe kirekire n'abatubanjirije babibayemo Yosefu yabaye mu mbaraga z'igihe aba mu kazi ko mu rugo imbaraga z'igihe kibi arafungwa imbaraga z'igihe kibi ariko yararindiriye n'imbaraga z'igihe cy'umunezero ibihe birahinduka nuko habaho ibihe by'imvura hakabaho n'ibihe by'izuba no mu buzima busanzwe ibihe birahinduka nawe ureba uko wanganaga kera napimaga ibiro 45 uyu munsi si byo mpima ntabwo ari ibyirato ni urugero ndi kuguha ntabwo ari nari mfite ubu bwaraje kera wabyirutse ufite amenyo yashize mu kanwa witwa tate igihe kirahinduka munabyiruka ari umusore yije ya biga agasoza agenda yunamye igihe imbaraga z'igihe imbaraga z'igihe zikujyana uzi igihe cyiza umuntu bagatereza icyamunara ibyo byase uzi igihe imbaraga z'igihe cy'umubabaro ihishuri gumuka Imana mayi nimbari ibintu wa mwabantu b'Imana mwe ni guhura n'igihe cyamunara ku buzima bw'umuntu bukwirira hari kumanwa bukira neza icyo ni igihe imbaraga z'igihe abantu mwasangiye abo mwasohokanye abo mwafatikanyije business baraguhunga iyo uri mu gihe nk'icyo baraguhunga ariko niyo nkubwire ngo iki gihe ndasha Imana umwuka w'Imana arashaka kukwigisha ko iki gihe urimo si icyo gupfiramo ni icyo kuvanamo imbaraga zizaguhesha kwinjira mu gihe cyiza kiri imbere y'ahazaza Imana ishimwe ntabwo ni kuvuga imibabaro y'abantu gusa ndi kukubwira ko iki gihe utuyemo ugomba kukivanamo tukivanamo iki igihe cy'umubabaro tukivanamo ubuhamya tukivanamo ubwenge tumenya abantu tumenya amakuru imbaraga z'igihe manishimwe jitwankurikiye imbaraga z'igihe kibi Yesu akurinde imbaraga z'igihe kibi aguha imbaraga zo kuzakidepansa ugere mu gihe cyiza nigeze senga n'umwana w'umukobwa amaze kugira imyaka 40 ubukwe n'umukobwa yabaye mu mbaraga z'igihe kibi ndabizi ko ajya nkurikira ariheba bantu bose baravuga ati byararangiye bavandimwe bariheba abo biganye bariheba imiryango ingano nyumvira imbaraga zigire mu mukobwa guhera mu myaka 20 Yesu guhera mu myaka 17 watangira guteretara ngo niko numva ngo 18 gutereta ndabona kuzamura ku myaka 20 ukanywanya imyaka 55 uri mu gihe cyo kwangwa uri mu gihe cyo kubengwa uri mu gihe cyo gusuzugu uri mu gihe cyo gutukwa uri mu gihe cyo kwigunga uri nta sheri nta shushu nta kujyana abana ku ishuri nta kubajyana ku ishuri nta mugabo nta kirori nta ki atuye mu mbaraga z'igihe
igihe cy'umubabaro, ntabwo wambwira ngo uyu muntu abayishimye. Igihe cyose aryama afite icyifuzo cy'uko Imana yamwubakira, hanyuma igihe kiza kugera, Imana izana igihe cy'ibyishimo, akora ubukwe, akora ubukwe. Imbaraga z'igihe kibi cy'umubabaro kiragatsindwa. Akora ubukwe, turabutaha, yinjira mu mbaraga z'igihe cy'umunezero. Igihe utuyemo cy'umubabaro, Imana ikibitsemo igihe cy'umunezero. Ibyago by'abarokore, ibyago by'ikiremwa cya muntu, ibyago by'umuntu Imana yaremye. Nuko abantu benshi ushobora kwiyahura kubera imbaraga z'igihe. Impamvu mubona abantu biyahura, ntabwo abantu bari bamenya neza ngo umuntu asobanukirwe igihe. Igihe umugabo arakwanga, akwanga, waramubyariye abana, akajya agashaka undi mugore, akakubona ko uri ibyondo kuko yakwinjije mu mbaraga z'igihe cy'umubabaro. Ariko habitsemo, ndagira ngo nkubwire ngo habitsemo izindi mbaraga, iki gihe winjiyemo cy'umubabaro. Imana igishyiramo amashimwe yo kuzashima, Imana igishyiramo abantu kuzatangazwa n'ibyo Imana ikoze, Imana igishyiramo ibintu bikomeye, Imana ikizanamo inshuti, Imana iguha kumenya abantu iki gihe. Inshuti wo nkurikiye, birashoboka ko uyu munsi utuye mu mbaraga z'igihe cy'umubabaro, ariko najya nkumenyeshe ko hariho izindi mbaraga, hari igihe cy'ibyishimo. Twavuze umunsi, umunsi ni umunsi ushyikira umuntu umwe, ariko igihe kiramba ku muntu. Igihe kiraramba, umunsi ni umunsi uhita, ariko igihe kiraba. Igihe ni ibintu, ni igihe ni imbaraga z'igihe cy'umubabaro. Maramo ubama uzi, iyo umubyeyi Imana imwibutse ikamuvura ibikomere, ikamuremera ubukwe bwiza, wa wundi wamujugunye aravuga ngo bujyane nawe yari mwiza. Mama, umva nkubwire, imbaraga z'igihe urimo uyu munsi ntizikunabure. Ugire ihishurirwa yuko muri izo mbaraga z'igihe urimo cy'umubabaro hahishemo imbaraga z'igisubizo cy'ahazaza hawe. Mana ishimwe, igihe kiragatsindwa n'Imana. Igihe kiragatsindwa, igihe kibi, Mana ishimwe. Imbaraga z'igihe, nigeze mbona umubyeyi, umubyeyi wahuye ni mu mbaraga z'igihe gikomeye cyane, n'umubiri abarimo, harimo umubyeyi na arimo yagize yahuye n'imbaraga z'igihe, bituma agwa mu bya, abwira umugabo ngo shaka gakoga, shaka umuja wawe, ashaka umuja bararyamana kubera kubura umwana. Imbaraga z'igihe zituma witangira umugabo washatse, ukambwira ati jya gushaka umwana. Hari umubyeyi inzu y'inshuti yanjye, Imana impumugisha, simuvuga izina, yabaye mu mbaraga z'igihe cy'umubabaro, yatambuka aho bakorana akavuga ati yari mwiza ariko disi nta rubyara agira. Mva sha, mbaraga z'igihe ziragatsindwa. Yatambuka ati nta mwiza uba mwiza kuri byose, dore yabuze umwana. Ntabwo ari ikibazo cy'uko ari mwiza, ikibazo ni igihe arimo, kandi igihe kizasimburwa no gufata ibera konsa nawe akavuga ngo Mana urantabaye. Mwigeze mwe ngo hari umunsi yagiye arayoba kubera ko arare mu gihe atasaze, arayoba, aragenda arayoba. Ariko uyu munsi ari mu gihe cy'ibyishimo, amaze kugira abana, afite abana, afite hungu na kobwa, ari mu mbaraga z'igihe cy'ibyishimo. Imbaraga z'igihe, inshuti nkurikiye, turi ku gihe cy'umubabaro. Umubyeyi yaragendaga akayoba, twigeze dusenga, narambwiye ati banza bitazashoboka, ati ntacyo ujya umpumuriza. Hari undi afite uruhinja, ndabizi ko nkurikiranye, afite uruhinja rwinshi rwose, amaze nk'ibyumweru nka icyumweru abyaye. Bigeze bamushakira umugabo we agakobwa, barakamuzanira.
bamusakira umukobwa ati uyu washatse nabyara nta ndeyo kubyara afite baragaze igihe zituma umuryango ugushakira undi mugore kandi bazi neza ko wasezeranye bakagushaka bati uyo wazanye aduciriye umuryango nta mwana umuvuyemo imbaraga ziki zigihe bene da hari ku uyu munsi afite uruhinja byaye umuhungu nawe aguwe neza imbaraga z'igihe cy'umunezero ndagira ngo nkubwire gira uhishurirwa igihe urimo iki gihe utuyemo cy'imibaba ntabwo ari uko imana gutaye suko imana yakwandanye ngo dusenge suko imana yakujugunye suko imana itakuzi si nuko utasenze si nuko utiriza ubusa utuye mu gihe iki gihe urimo kiri kukwigisha kuzinjira mu gihe cy'ibyishimo ntabwo ari uko uri umuswa suko utazi gushaka akazi suko utafite isiga neza suko utisiga agaparufe ngo umere neza uyitira agaparufuke wisiga pudere use neza suko utazi kujyanisha ahubwo igihe utuyemo nicyo gitumye ubaye muri ubwo buzima ariko umwuka w'imana aramubwire ngo iki gihe kizasimburwa n'igihe kindi uzabwira abantu ngo mureke mbabwire mu gihe kibi nta muntu umuntu avuga hari umunyamakuru umwana mwiza simuvuze mani w'umugisha yaravuze amaro ngo iyo umuntu ari mu gihe kibi yicara ahantu agacece kakitekerezaho mu gihe kibi ntaho umuntu avuga imbaraga z'igihe utuyemo turize imana usenge wegera imana ugira amatsiko y'igihe cyiza imana iguteganyirije ndagira ngo dusenge wowe nkurikiye ndagira ngo muri kano kanya ngo usengere aho utuye ubuzima ubayemo ntiwiyahure ntiwicireho iteka ntumve ko imana yakwanze ntumve ko imana yagutaye n'imbaraga z'igihe dawidi yabaye mu mbaraga z'igihe asenga amasengesho amasengesho ajwi natazwe twasoma ijambo ry'imana asenga amasengesho arasenga akomeye cyane agira havuga ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bakirebe bamware kuko wowe uwiteka untabaye ukamara umubabaro mu gihe abantu barakwanga bakuvaho baragutaye barakwanga bagakwangiza ariko igihe cyiza kije amateka arahinduka reka dusenge inshuti wari unkurikiye ndagira ngo ugire icyifuzo ubwire uwiteka ngo uwiteka mpa imbaraga z'umutima zimesha kwihangana igihe mbayemo kugeza igihe nzashingirira igihe cyiza mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti uri imana y'ububasha uri imana ikomeye uri imana ifite imbaraga uri imana ifite ubutware uri imana ifite ubushobozi uri imana yo kwizerwa uri imana yo kwiringirwa uri imana yo gutambirwa uri imana yo gushyirwa hejuru uhabwa icyubahiro kuri imana ibikoze umuntu wese imbaraga umuntu wese kunesha umuntu wese gukiranuka umuntu wese kubana n'imana umuntu wese gusenga umuntu wese kwihanganira igihe atuyemo kwihanganira igihe cy'ibibazo kwihanganira igihe kimwe ahakimugezeze igihe cyo kwa igihe cy'uburwayi igihe cy'ubukene igihe cyo kwambara ubusa igihe cyo gucibwa igihe kikaje buri imbaraga zo kwihangana iki gihe azinjira mu gihe kizaza cy'umunezero urakoze imana kubikoze mu izina rya Kristo wa Nazareti amen imana ibagirire neza bye bye